reka twongere tubaho ikaze abakomeje gukurikira igihe sports light akaba ari umwanya mutegereje muri benshi tuganira ku ngingo zitandukanye zibivuga mu mikino hano iwacu iyo hari ingingo ya yindi yahuruje benshi natwe tuba duhari tubasengurira hano kuri igihe sipotilayiti tunabaha umwanya wo gutangamo ibitekerezo mukagira uko mubitubwiraho uko mubona ibintu birimo biravugwa ngewe n'ijododokuze ndi kumwe na tonyitonyi baramutse neza baramutse neza cyangwa se wiriwe byaterwa reka burya abantu baba badukurikiye bari ahantu henshi hatandukanye bamwe ari mu gitondo andi ari nimugoroba ubwo ntizere ko kumeze neza meze neza cyane nta kibazo uyu munsi rero turaza kuvuga tura <laughs> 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 yeah. uh, na n'ubwo turi butinde cyane mu magambo turavuga ku ikipe yitwa sport siporo sport siporo urahizeaye ko hari umuntu waba udukurikiye yumviseho reyon sport bwa mbere urumva ko nangye ibyo byose

cumi ariko kugeza ko uno munsi nta kintu kigaragaza isura y'uzamusimburara cyangwa se aho uzamusimburara azava hari byinshi bivugwaho bitandukanye hanyuma rero mu minsi ntabwo twavanga umunsi umwe cyangwa se muri kino gitondo nibwo haje indi ngingo nshyashya yo kuvuga ati se ariko uretse no gushaka umusimbura wa jean federa ubu wareba ibintu ukipa ubwo bakayegurira bikorera ibyo byose ni byo tugiye kuganiraho ubwo n'abakunzi ba riyo siporo ndetse n'abakunzi ba siporo muri rusange muragenda muduha ibitekerezo kuri komantere tugenda tubibona hanyuma mugenda munagira abantu benshi uko mwumva ibintu byakorwa muri riyo siporo toni reka duhere ku ikipe ya riyo siporo niba uryatangiyemo shampiyona n'ibibazo bya mikoro birimo bivugwa ubundi ngo bimeze gute ko hari amakuru menshi avuga atandukanye ukuri ni ukuri uko bimeze kugeza ubu ngubu abenshi baranabibonye ni riyo siporo ubona

bavuye hanze nk'uko bisanzwe ikunda no kujya kurambagiza hanze gusa abantu batunguye no kubone inganya na marine ku munsi wa mbere wa shampiyona ni umukino benshi biba biba biteze kuri iyo siporo ishobora kuza gukora ikinyuranyo igatsinda ku bitego byinshi ariko birangira nta gitego ibonye ku mukino wa kabiri ikurikizaho amagaje untu mukino wagombaga kuba nimugoroba burya ngo riyo siporo amata rirayumva rimwe bakabihuza ngo hari abakinnyi burya ngo kenshi bifite rebu umwaka ushize w'imikino bagiye bivuga ngo manu Ruvumbo ruvumbu abakinnyi burya bagomba no gukina ku izuba rya saa cyenda amasaha meza bari nimugoroba aho imbaraga zishobora gukomeza kuba ari zimwe bijyanye n'imyaka yabo uno mukino wabaye kare magaje yibishyura mu minota ya nyuma bibiri kuri bibiri ubwo ni amanota abiri mu mikino ibiri amanota abiri kuri atandatu hejuru y'ibyo hari abakinnyi batagaragaye kuri uwo mukino nka haruna niyo nzima na majyariwa bari bamaze iminsi badakora imyitozo burya amakuru namenye ni uko haruna we baramuhamagaye ati ngwino tu gushyire kuri peyidi maci niba ishobora kuraza gukina cyangwa ntukine amaze iminsi ahagaritse imyitozo kubera ko atigeze yishyurwa amafaranga ikipe yamugombaga ubwo yasinyaga amasezerano amakuru namenye kandi ni uko haruna bamuhaye amasezerano isezerano inshuro ebyiri bamugana ati amafaranga uraza kuyabona iki gihe n'iki ntibyaba abona ko bari kumubeshya ikindi kiri mu bintu byarakaje cyane haruna ni uko ngo yabonye hari abakinnyi urumva niba umukinnyi aje mbere undi akaza nyuma cyangwa ukira mu gihe rwose yahariye navuga ngo ni dediline cyangwa se igihe waba wahaye umuntu ugomba kubahereza ukamuha amafaranga yagiye abona bamwe babaha amafaranga navuga ngo ntibamurushe izina akabona ko aho yakinnye hose unararibonye afite iri kipe ya navuga ngo yarihaye icyuyubako cyo kwigarukamo nyuma y'imyaka cumi n'irindwi burya yego rero siporo ni ikomeye ariko no kubona umuntu nk'aho arunayigarutsemo ku izina rye kubona abantu bamufata bamufatatwe kuvuga ngo uyu munsi ngo haruna arashaje ahubwo turengwa wari ubona ni umuntu umeze ute mu mupira w'u rwanda hari abakubwira ngo ntatsinda ntagira gute ariko ruhande rwanjye nka ngingo ntabwo nk'umukinnyi navuga ngo umukuru ufite ikinini yamara umupira n’ikimenyi n'ikimenyemenyo uzasanga uyu munsi muri tanzania bamuririmba bamwe baravuga ko no kuza muri siporo ari ukugira ngo abakina ariko anatangira gutegura urugendo rwe kuko bavuga ko nka simba muri simba muri yanga bashobora kuba bari akazi nyuma yo gusoza gukina akayagenda ari akagira poroje abafasha mu bijyanye no gutoza kuri we ibyo ngibyo bifashe nk'agasuzugura nk'uko kumuha icyubahiro akwiriye avuga ati no akazi ntabwo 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 ntagakora niba ari ukuntu uko bimeze ubwo yiyongereye kuri majari wa nawe murabizi ibibazo bye no kugaruka muri riyo siporo yishyuzaga amezi hafi umunani nubwo ikipe yabaraga ko yataye akazi hejuru yabo ntabwo uciye no mu ijambo kuri majari ngo bari babyemeye kuko ni umutoza ubundi riyo siporo yiteguye kumurekora biciye muri perezida wayo ko bavugaga batiwe n'umukinnyi yaradukoroze yageze guto ariko umutoza araza arababwira ati nabonye umukinnyi mwiza wa kabiri mu karere nyuma yo kuwitwa bobosi bya ruhanga yatoje mu ikipe ya vaipas avuga ati ni umukinyi mwiza ibishoboka byose ibyo basaba byose mu bimuhe gutya ugira na siporo rero busa ntacyo tuzabimuha ariko turamuzi tukabona ni kunkunopfureshi cyangwa kunopforasi nk'ukuntu ntateri wavuga tukabona dufata dukeya uyu munsi tumukubitera niba ari miliyoni makumyabiri wenda tugomba kumwishyura muri iyo mezi umunani twari tumufitiye tubanza tumuhe ebyiri nyuma y'ibyumweru bituma ebyiri niyo gahunda bafite muri iyo siporo ariko bishoboka ko byanageze hagati amafaranga akabura bikaba ikibazo kuriwe nyine akavuga ati wowe yaha ntiwanabonye n'umukino wa mbere atafashe cyane adashaka gukira imbaraga nyinshi ku mukino wanganije muri kibaya Marine nkuko yari yabikoze mu mikino ya gishinzwe twagiye tubona urabona ko rwose yacitse intege ariyo mpamvu rero nawe ubwo nawe n'uwa kabiri nawe utarahawe byaragombaga kuhamba hakazana n'uyu wari wasinye nyuma azizi basane nawe yagarika imyitozo hari n'abandi bakinnyi byavugaga ko batishimye kubera ko nabo batarabona ayo mafaranga n'ubwo wenda bo bamwe bakomeje gukora usanga hariho ibibazo bitangiye kuba byinshi muri riyo siporo uretse nabo ngabo harimo n'ikibazo cy'imisharara icy'amakemushara wenda tukiri kuri ibyo ngibyo sitone ntabwo hari abantu bavuga bati uretse haracyari kare riyo siporo aba bakinnyi benshi wenda yaba amajyariwa yaba Haruna n'abo bandi baranabizi ko ubuyobozi bugiye guhinduka hazaza n'umuyobozi mushya ashobora no kuza kandi umuyobozi mushya azanye afite impinduka n'ibyaba ari byawe ndi n'ubundi abantu bafite impungenge bijyanye na viziteri kipi ya riyo siporo yuko nkuko wari bikomujeho urabona ashobora kuvuga ati ngewe numvise wenda keve n'urugero simbizi mufuye kumuvuga sinzi niba nawe baramwishyura yose kuko bavuga ko bamwishyuye igice bamuha amafaranga ngewe ntibayambe we numvise kandi nako bamuha amafaranga ntibayambe hanyuma ibyo wenda uyu munsi nubwo byakemuka ibijyanye n'amafaranga kuko uko biri kose bizarangira bikemutse nta akenywa cyangwa urugo kubera fifa nubwo byakemuka hakazaza n'icyo kibazo cya viziteri cyo kuvuga ngo kanaka noneho birenze amafaranga kanaka ko bajya mu kibuga ngewe nsing kuko abantu izo mu ntabwo umuntu yakarenga kuko ni kimwe mu bantu mu bintu abantu bavuga bishobora kuza kuzabunga ikipe ya leon siporo nubwo byatangiriwe mu mafaranga ni ibintu byinshi ukurikije n'uburyo wenda bamwe twicaraga tukavuga tutari ku bundi leon siporo izajya ikinisha nde kaka indi hano kuri uyu mwanya tugenda ndende hari arunamajyariwa hari sefu hari rashidi

azaba haruna azaba kevi bizagenda gute mm. tubona igitambaro cya kapiteni cyo muherekevarakigomanye birumvikana ko wenda nka haruna ashobora kwemera guca bugufi akavuga ati nta kibazo n'ubundi mm. igihe ntabonye icyubahiro nka kapiteni nta kibazo mm. kimwe nuko nanone ntabwo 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 asa nk'aho ari kapitene ntabwo yigeze kubivuga ati tumufata nka kapitene n'ubwo wabona atari we wambaye burasari kubona baronado baragiye muri maniyu makwirakomeza kwambara igitambaro cyangwa fernandez aracyambara nyuma ibintu nk'ibyo ngibyo ariko ugasanga uramuga nukaza kwibaza ngo ese biraza kugenda gute naho ngaho nabonye byibuzeho rubete nyihari ujye washatse kubishakira igisubizo bari bukanga foto ugeze ko mu nzobere ko igeze gucyaracyara yicaje abakinyi nka batanu bakomeye ba kandire ariko baganiriza biriya niyavuga ko ari jesicyo nziza yari yatangiye gukora ya vesiyeli ariko nanone kuba ibi ngibi bitangiye guturika gutyo ugasanga nk'umukinnyi mukuru navuga ngo wakabaye ufashe ikipe kugira kuyishyira hamwe Mm -hmm. akaba ari wambere wa mbere ngo ahagaritse imyitozo ni ikibazo kigaragara kigomba kuza gucarenje ingariyon sport uko bigenda kose niba waranabyumvise uvise ko kuri ya y'amagaju

gutegura uwo mukino nkuko babyizera wenda nusagira n'umwanya wo kubiganiraho hano kuri iyi gihe sportslite urababwira ati ibyo bintu ntabwo sima ari ntiyagire mu basenyesha nubwo mubwira ibyo kuba babyitaga ibyo gutegura niba ari umuganga niba ari icyo wabafasha kuri ino make ni ibyavuzwe nabo bishaye ku matoni baravuga ati iyo tuzo twateguye wenda byare ko byagenze ukundi ibyo ni ibyavuzwe ariko urumva nacyo biza muri ya mandate yo kuvuga ngo ku mukino wa kabiri umukinnyi yanze gukora imyitozo kubera amafaranga atarishyurwa n'ubwa mbere tubyumvise mu rwanda kubera abantu benshi batishyurwa ntabwo ari ibintu byiza turanabyamagana ariko niba kuri joruni ya kabiri abakinnyi batangiye kwivumbura kudakina ngo ntibarishyurwe ahangaha harimo ikibazo gusa nanone ubona ko harimo ikibazo gikomeye ni uko bamwe ari ibintu bicaye bakavuga ngo mbere y'uko hari ubona bakivuga ko aje muri iyo siporo cyangwa agiye kuza muri iyo siporo bamwe babibonaga ko bishobora kuzaba ikibazo muri vesiyeli none na none niwe ubaye uwa mbere mu kugira gute mukugaragaza iki kibazo ibyo ari byo byose ni umuntu ushobora kuyobora abandi bagakurikira naho ngaho usanga ko bishobora kuba bitameze neza n'imbere mu ikipe yari ubwo ni ngo nayo baba mu mishahara ni mishahara harimo ikibazo cy'imishahara bose zitangira abanza batarabaha amafaranga naho ngaho usanga muri siporo bigenda bigoranira nibyo jean fter ntugire yarageze kugerageza gushyira ikipe ku murongo agasanga ikipe yagerageza kugera muri tariki cumi n'eshanu rishyura ukwezi rishyura igice kugira ngo amafaranga aboneke ariko navuga ko muri iyi minsi ya nyuma ya manda ye birasa naho bikuba ikibazo cyane uko bigaragara cyangwa se uko bimeze reka ibyo twinjiramo ku bijyanye na manda mu minsi ya nyuma bivuga ko rayon sport ubwo tuwageze mu bijyanye na demisitirasiyo tuvuye mu kibuga hagati ku bakinnyi nabo bitameze neza bivuga ko nyuma ya rayon day umuyobozi w'ikipe ya rayon sport ibikorwa bya buri munsi nk'uko yakunda kuza kuri ofisi kuko cyane ibikorwa biri gukorwa atakibigaragaramo icyo ni icya mbere icya kabiri ubwo umuntu yasize usa nk'aho wabyirukagamo n'umunyamahanga w'ikipe ye ari we patrick namenye warangije kubona akazi ari mu minsi ya nyuma y'indi ya mukoze atanga abakoresha ati ndakora iminsi cumi n'itanu nigendere burundu nyanjye kwibonana kandi kazi ubwo ngubwo leta yade nawe aravuga ati yaranjye kubwira abamwegereye, atazongera kwiyamamaza ni ngombwa ngo ntago nkomeza gukurikirana ibintu ubundi nkoko bafite inyungu nyinshi nazakomeza gukurikirana byatangiriye bica amarenga mu kwezi kwa gatanu ubwo iriya sosiyete yabo ya iya rga isanzwe itera inkunga ariyo siporo ya wes jean federo yavuga ko itazongera gukorana na ariyo siporo bigaragara nyine niba ivuyemo ni uko nawe avuyemo kandi n'icyo byerekanaga amakuru akavuga ko ngo yatanze amafaranga menshi muri ariyo siporo kurusha uko yabitekerezaga n'ubwo benda hanze abantu batanabivuga usanga aho uba mutuka Bavuga bati Ni gute ntigutewe nta kintu muri rero nsipo nta mafaranga ufite ibyo byose birahurirana niyo kirizira deminisitiratifu yo ijyanye no kuba igihe cya nyuma cya mada cya yari tayo de cyangwa kiragenda kigana ku musozo hakiyongeraho ko no kuba uwo ari umunyamahanga w'intokipe nawe ninkwa wakwita moteri w'ikipe nawe yigendeye ninkwa rero nsipo nta bibazo ifite kuri ubu naho ngaho rero uhita ubona ko byagoranye kuko niba perezida wa ekipa adahari n'umunyabanga akaba yasezeye amakuru namenye ni uko byana inshuro ya gatatu byarabikoze patrick yego yabikoze bwa mbere jean fide na Mwinginga abikora bwa kabiri jean fide na mwininga ubwo wakwihangana tugakomeza tugakora bwa gatatu ngo byahuriranye nuko afite akazi igihugu gito cyane twanavuganye arambwira ati umaze kubona akazi tariki ya mbere ntabwo nzi nkiri muri murire iyo wanya siporo niko kuri niko bimeze ariko ukibaza ngo kubera iki noneho bihuriranye ni inkuru zimaze iminsi zivugwa kumva ko n'ubundi nka koko undi umuntu yicara avuga ko muri aya mezi nkatatu cyangwa ane ntabwo namenye wumvaga ukurikije aho twaganiraga baba hafi ye cyangwa nawe uko muganira cyangwa se no kureba ibikorwa by'umuntu rimwe na rimwe ubona asa n'udahari cyane nk'uko umunsi ntamenyera umuntu wari ufite poroje nyinshi muri rebanje siporo nyuma yuko umuntu nko ku meza abiri wabonaga bafite afite poroje nshyashya baronshinze bashyize hanze zigaragaramo abafana benshi bareyeho siporo ni byiza ariko nuzakorewe muri aya mezi nka biratatu ashize nta kintu ubona ko cyategurwaga naho ngaho tubona ko hari ibintu byinshi byari birimo guhinduka ndetse nk'uko wari unabivuze niba na perezida atakiri kugaragara mu mezi abiri ya nyuma ubona ko oke hashobora kuba harimo akandi kazi ni umuntu musanzwe ntabwo wavuga ngo perezida ni umuntu wirirwa muri ofisi noneho ubu ngubu ugiye no kuri ferugu afasha gusanga munyarwanda ahari ntabwo ari abantu navuga ngo buri munsi aba ari muri ofisi ashobora kuza kuri ofisi kubera ko hari ikintu agomba kusinya hari inama agomba gukora yewe n'abakugeze ku mitinyabuzi nabo n'uko nguko usanga akenshi bajya kuri ferwapfa kubera ko hari akazi bagomba gukora hari inama bafite ntabwo ari abantu bahora aho uko abakozi basanzwe baba bahabwa ariko nanone iyo umuntu adashobora gukurikirana ibibazo bya buri munsi bya ekipe akaba adashobora kuza kuri match akaba adashobora kugumana jenga kiriz iri muri ekipe wenda niba hari abakinnyi bataje ku myitozo ngo babaganirize gutya isubire ku myitozo ukabona ko nyine ntabwo ahari ijana na ko rero ko ni aho ngaho ari mu nzira isohoka ariko nanone ukibaza ngo mu minsi mirongo nk'uko atangiye ibivuga isigaye

niba mwiza wajya ariyo mpamvu umuntu kuri ukuruye yibaza ati riyo siporo ninde uyiyoboye ninde ushobora kuganiriza umukinnyi wenda wivumbiye cyangwa wagize ikibazo ninde ushobora kuvugana n'abatoza niba perezida hari n'umunyamabanga we basa nk'aho batakiri muri ino ki ese ako gakirize gashobora gutubura n'intangiriro za shampiyona ntibiri buze kwafekita ikipe muri rusange ikaba yazisama yasanza ubwo umuyobozi mushasha azaba najeho wenda umuyobozi mushya yaba ameze gute kugira ngo yahite akemura bino bintu oh, oh, uhit unabibona reba nk'uunibisoko ryo ora nigoreshe ni ryarafunze kwa, kwa gatanu nijoro mm. oh

gusa polisi yo iragerageza ubona ko gerageza ifite abakinnyi byibuze ubona basa ari hejuru yaba yabaye amakipe abiri mu busatirizi nge ni ko mbibona ntabwo aya makipe yomba kigura baba batazamutse ushobora kuba ngo bari babandi twagiye tubona mu myaka yashize tuvuge nubwo kasirya yatatsindaga cyane ariko wamuteza amuntu araraki nta byo araraki ukabona wenda nkaba nk'ababokungonjori babokutarabama babakinnyi ubona ko nyine ni abakinnyi bazi umupira bamukinnyi arafata agatsinda akagira gute ibintu bimeze gutyo byarangiye nta mukinnyi wa siporo yongereyemo aho ngaho bigaragaza ko n'ubundi buyobozi ntabwo buhari kuko uwo mukinnyi ubundi ariya siporo n'ikipe yagiye ikunda kugira wa mukinnyi w'abafana idaratsinda nk'uko bari bikomejeho ku myaka yashize ubwo hari bahora umwe ngo bazagatsinda ibitego hari ba ruvumbu ushize kuko yari umukinnyi wabafana yararatsindaga ariko akanabashimisha ba mwisedirike bajya baca muri iyo siporo n'abandi bakinnyi benshi kunyeka ko uwo mukinnyi iyo baza kuba barite yari na hamwe na sedirike atari kubacika bafite n'intego ndende nubwo yakaga amafaranga menshi kuko n'izina rizwi hano mu rwanda rjyana kongera kuzamura murarebafana nubwo bafite imyaka myinshi ariko na ruvumbu ntabwo yari yarafite mike kandi yaraje arakina urumva ko ibyo bintu byo mu minsi byatumye abakir yabaye nk'iyabaye nyine ko bigaragara ko abayobozi badahari ahubwo icyo kwibaza noneho wiyibajije aka kanya Ni niba uraza gufata ikipe mu minsi mirongo itanu ibyo ari byo byose ntabahari kuko ntabwo ntabwo jean fidele yeze yegura ni kuvuga nyuma y'iyo minsi ubwo amatora azabaje ubu ngabo bagiye ku bazagenda yaba patrick azagenda yaba na jean fide nziza mu minsi yashize nigeze kumva ko hari inama yigeze gukorwa n'abayobozi cyangwa se navuga ngo ni abakadire muri iyo siporo uwavuga ari kwijyana hari ubundi muri iyo siporo ari itsinda ryitwa ngo ni imena bavuga ngo ba bantu bakomeye baba hafi ya riyo siporo cyangwa bashobora kugira icyo bakora bakagira icyo bageraho ntibambwe ngo bakoze inama yiga ku buryo bazasimbura jean fide agomba gusimburwa n'ibiki ntamusabye amakuru yose uko uko ameze yarayanywe ariko yambwiye ko iyo nama yabaye biri hano mu kiyovu ngo uyu munsi baravuga muvunyi watera icyumvirizo ukumva muvunyi ntabwo arita yari kuba yagaruka munyakazi isagate ni nawe ukumva asa n'ubibonye rafite dore ko abenshi nta n'ubwo wumva batanamukozwa biragoye ko uyu munsi hari umuriro wakwakira kuri saadate agiye kugaruka muri iyo nzu ndetse ko nanone nkeka ko uko uko urwego byariho hanyuma y'umwaka avuyemo n'urwo biriho uyu munsi bisa nk'ibyagiye bigabanuka bigenda bigabanuka ariko ubona ko ntibihari ntibihari muraganira ukumva ko ebana izi na basa n'abarihuzwe ariko ni ko ugereranyije na nuza yaririmo burya zadati mu bintu byagoranye nubwo abantu bicaro bakagira ngo Sadate yasenye riyo siporo cyangwa ikipe ariko harikina abantu birengagiza zadati yafashe riyo siporo ni ikipe na jean fedeli mu kintu cyamugoye cyangwa se uyu munsi ikintu ari kumugora nibyo yagerageje kuba kubona ko byahise bicika intege kubera iki nta fondasiyo ikipe yari ifite nuko na zadati yayifashe isankhoiri mukirkirerhaitazamo ikintu kitwa kovidkuko mm. umuntu wese ufite bizinesi mm. asa nkariayitangiye tuvuge ko yari atangiye buzinesi nshyacu ku e yari azakindi poroje nshyacu itandukanye n'ibya muri reyon siporo yo kubaka ikipe gakwye kubakwa bihurirana na kovid iazengereza twese twibuka ubuzima twabayebo muri covid <laughs> bamwe yeah. abenshi batakaje akazi abandi abakora bakorera mu rugo bagize iki naho ngaho byaguma kugorana kuza kubona rero umushahara wa ekipe navuga ya ngo yatungwaga narvinuzo ku kibuga imikino mm -hmm. yari ihagaze ameza nga yamaze atandatu kuva mu kwa gatatu kireba mu kwa gatandatu mu kwa cyenda ubwo adahita yavaga ku buyobozi n'ubu byari kugorana none wahita azamo na ya fureshi yaba abandi bavuga ariko igi muri siporo bashaka guhahita avaho kuza kurwana n'ibyo ngibyo kurwana nayo ikikurwagangana nabo ngabo naho ngaho byawe bigoranira na jean federa araza gusa we ari kugira n'amahirwe anavuga ngo harimo gusa no gushyigikirwa hazamo utu duporoje tumwe na tumwe ubona ko twazanaga amafaranga reka ko we asize fondasiyo itandukanye nuko byari bimeze mu bandi bose bayoboye wenda nta bikombe yatwaye ntacyo ariko niba ushoboye gusiga fondasiyo haramutse hagize undi uza akabayubakira rero siporo ubwo uruzi tu iyo nama yarabayeho uzabavuga ari kwijyana amakuru avuga ko bose byarangiye nta n'umwe nkuko bikomeje barimo muvunyaravuga bati ntabwo dushaka kongera kujya mu ikipe turashaka kwishyigikira umuyobozi uzajyaho wukomoje no kuri Sadate saadate rero yazanye n'ikindi gitekerezo gishyashya rero nkeka ko gisa nk'aho ari gishya mu bakunzi ba leon siporo kizanatwara igihe cyo kukiganiraho gusa uretse gato wenda nari n'ingi ntanabwo usubije neza warumvaje ngo ninde musubiza izina ariko nanone birashoboka ko nta gusubiza izina ariko nkaguha umuntu wayiyobora numva leon siporo uyu munsi itakagombye kuyoborwa na kanaka kubera ko ari umureyo kubera ko yazanywe ubwo nyine ku bintu bibiri biri hari igihe usanga ngo twatuye kandagakura ko dusanzwe tumuzi ndavuga muvunyi twatuye jean fedeli kubera ko batubwiye ko tumutora ntabwo ari ibintu byakagombye kuba birebwira muri iyo ndorerwamo ahubwo mbona ari yo siporo ikwiye kuyoborwa n'umuntu ufite ubushobozi bwo kuyiyobora afite ubushobozi bwo kuza kubaka cyangwa gukomeza iyo fondasiyo wari uvuze jean federa ashyizeho afite viziyo na poroje zifatika zo mu kibuga leon siporo ishobora kongera gutwara igikombe cya shampiyona iheruka muri bibiri na cumi n'icyenda leon siporo yakongera gusohokera igihugu kandi noneho bigakunda ikongera gutekereza ko yagera mu matsinda atari aya confederation cyangwa aya confederation capo yakinnye muri bibiri na cumi n'umunani cumi n'icyenda ni uku nguku umuyobozi nkeka ko ari yuniyoni siporo igomba kuba ifite atari wa muyobozi navuga ngo araza gushingira cyane nanone ku ibihumbi bibiri ku kanyenyeri k'abafana kiriya kintu cy'akanyenyeri rebera ko gifasha ariko ubwo yashingira ku kigo wenda kuko urumva ari yuniyoni siporo ivuga ko imbaraga zayo ari abakunzi bayo ashyiramo umuntu ushyiramo amafaranga ye tabwo ari ushyiramo amafaranga kuko uyu munsi niba ari yo siporo dukoze wenda nk'igereranya twavuga ko iyo siporo iri ku rwego rwo gukoresha miliyari ku kurisezo ndetse n'indi wafata miliyari akayishyiramo uganira n'abantu benshi bafite amakipe hano biragoye yeah, okay. ko wafata miliyoni ijana uzikwye kuri ko ntiy'urugo ugiye yeah, kwrishyira mu ekipe kandihari abantu bafite amafaranga penbame ngo ntibasabiriza umunyu ariko nanone kuza gufata amafaranga ngo wafata miliyari ugashyira muri reyon itari itri bwnguke n'igiceri cy'ijana itari ni iyawe itari ni iyawe uko ishobora kuba ufite intoki n'iyange ngiye kuyashora binarangira umuntu agututse kandi na none birangira uko birangira binaca abantu benshi mu mupira ni icyo ngicyo ugasanga abantu baragutuka nta n'ubwo bashaka kureba ikigo cy'abakozi iyo ni indi ngingo na yo umwanya wo kuganiraho siporo abantu bose bayijemo basohoka hari icyasha bashyizweho kandi wenda mbere yo kwizamo bari bameze neza ukibaza se ni ikibazo ni bo cyangwa ikibazo ni siporo yacu ushobora kuba yanduye ubwo yanduza nuwo ari umwere njye numva umuntu yaza bak agatekereza ibintu bigize iki bishobora kwinjiriza ikipe amafaranga atargushingia ympamvu z kumara a abafana faaa nao ngenbe bana urugero ninza kurguha kugura uua muhiek miliyoni mirongo ko zarabuzandiukfit abafana barenga miliyoni zingayo ubwo rero aba bafana njye ntabwo mbabura ntabwo niyo umwe atanga ntabwo mbabura niba banahari n'abagore n'abagabo bakunda ariyo siporo ariko ntabwo bafasha ariyo siporo ntabwo ntabwo byari kubura ntabwo bayifashe ubwo nacyo ni ikindi nshobora kuba niyo mpamvu nyine nari nkujyanye kuri iyo ngingo ya nyuma tuganiraho icyo kintu cy'icyuka ntekanye nkiti cyuka ngo wenda abakunzi ba bano siporo barabyihanganira cy'uko ngo bafana benshi kiri aho ngaho ngo ikipe n'iyabafana bikarangira aho ngaho kizageza hehe hari igitekerezo sada yatanze avuga ngo igihe kirageze ko kore siporo yegurirwa abahirwe webwe gusa abaherwe abantu bafite amafaranga menshi yaba ari umuntu ku giti gifite amafaranga yandi menshi ariko ahoraho yaba ari ikigo runaka yaba ari sosiyete runaka hanyuma ikayigura ikayi arayicunga umunsi ku munsi kugira ngo izashe guhangana n'izindi

ntabwo ipfa kuboneka hakiyongeraho polisi nayo iyo nkayo nk'ayangaya izo ngizo ni izo mu rwanda ujya mu karere ukareba izo baba bahanganye ku rwego rwa afurika azamikoresha angahe yanga izindi kipe zikomeye zikoresha angahe hanyuma se ahandi bikorwa gute amakipe y'abafana asigaye ni ayahe hano hanze ni ayo makipe y'abafana asigaye akora gute hari ikipe yitwa yanga ni ikipe ikunzwe nk'iyo muri east africa ariyo ikunzwe cyangwa amazembu imwe muri izo

uno mmode w'igi araza yego asa nk'ufashe risiponsabirite avuga ati no kipe ni nkonyine ishyize mu minwe yanjye mbere ko wabonamo mirongo ine n'akaranga ku ijana bamuhaye bataranamuha na sheyazi ashyiramo amafaranga menshi sembe irazamuka irazamuka imara imyaka ikubita yangi eva nyine avuga ati kujya mu matsinda za campiyoniziriga matsinda komfederesheni yangiranga yarakennye byarahinaniye abaturage nk'uko ukwariro siporo abaturage bavuga ati biranze bitaro bigenza gute tubayeho gute yanga igira gutya nayo iza kwegurirwa ikigo cya gsm cyisa nkaho cyifashe ni uko nguko yanga yongera kubyutsa umutwe nayo irazamuka itangira kuba kuri cya css itari nyinshi kuri cya css nyinshi ariko zifata kuko urumva css zigabanyije ibyiciro binini ufitemo nka mirongo itatu ku ijana ushobora gusanga we ariwe ufite ijambo rya nyuma ukanabimwemerera aha ni uko football ku isi usigaye yubatswe manchester ni ntikipi abafana n'ikunzwe kujya izindi zose ku isi ariko se abakunzi ba Manchester nibo bayifite mu ntoki ariko nibo uzabafana kwifana yatse nuko babara yatse ukishima nubwo tubizi ko ngo niya famiri garasazi ejo bundi jimu lakiti rayifu ejo bundi ashobora no kuzana abandi ariko icyangombwa ni uko wowe uri umukunzi w'iyo kipe uzakomeza kwifana leon siporo iyo miliyari nayo nkeye itakiboneka kuko abafana nkeka ko ayiyo bakabije bakabije baje ku kibuga banatanze ibintu byose bitanze baguze imyenda ni miliyoni magana atatu magana atatu mirongo itanu magana atatu mirongo itanu ni bije nk’iyamagaju

ni nyuma sade kuko ukurikije uburyo wari warukomeje kuri amakipe yo mu karere nakomeza no kuri manchester ni sitaragiture z'amakipe imibereho myinshi y'amakipe avuga ngo akomeye cyangwa se ko nayo duhita tubona biragoye ko naza guhita nkubwira ngo tujye gufata ikipe wenda runaka yo mu cyiciro cya gatatu mu bwongereza cyangwa mu buhorandi ariko nuzakoreye amakipe akomeye urasanga wenda Newcastle yaguzwe n'abanyarabia sawadute

by'umugabane w'umufana ku kwezi abafana ba leo sport bakomeje guhita batangira gutekereza ko yanga bakorana na gsm gutya bigakunda ko dufite sikolo hano sikolo uyu munsi iduha miliyoni magana angahe ku mwaka ibaba ari magana abiri kuzamuka kuko cyagiye basinyaga amasezerano arenga miliyoni mu myaka ingahe itatu kugira ngo ni makumyabiri na gatandatu kwicara kuva ngo biraze kugenda gute kugira ngo iyi sikoro ituma nagingire ekipe kuko nta kindi kintu abantu dushaka mu ikipecyangwa mu makipe ni byishimo kuko njyuga ko nta mureyo ushakamo inyungu muri riyo siporo uyu munsi biragoye ko waba uri umfana wa riyo siporo ngo wumve ko wenda gushakamo hari amafaranga izaguha reba ya njyeka ko icyo uteze kuri riyo siporo ni ukwitsinda mace ukishima ni ukwitwara igikombe ukishima ibindi byaba kuba wenda wagira aho ugera ejo ukajya mu buyobozi bwayo ukaba umukozi wayo ejo ukagira umukinnyi wayo cyangwa se ukagira umwana wawe ukinamye muri iyi kipe cyangwa mwene wanyu ni uko nguku ibintu byakabaye bibiri abantu numva ko abantu twakagombye kuba turenga cya kintu cyo kuvuga ngo iyi kipe ni iyacu ndavuga kumva ko wenda nka tuntu uyu munsi naza nazakuvuga ngo ngemfana manches mu bwongereza navuga ko ntayo kipe nkunda ariko uyu munsi navuga ngo ntabwo nishimiye uko imeze ariko muri koko kutabyishimira Manchester ntinzi kuva i kigali kugira niyi mance harimo amazi nyinshi hari ibirometero byinshi cyane ariko uyu munsi urayikunda iratsego ukabara buri mwaka ugura jezi yayo naho ngaho rero wicara ukavuga ngo ikipe ndayisapotinga gutya ndagiye kureba mance yayo ndagura jezi yayo urwo ni rwo ruhari rwanyi nk'umufana w'ikipe uri i kigali mu bijyanye n'uburyo wafatamo ibyemezo uyu munsi navuga ngo teni hagu ntungu ibiki n'ibiki n'ibiki ariko nyine ni bayaromba ikintu ntacyo niburenzewe nawe ngaho waba uva ntago ngomba kureka ngo twebwe ese nta kuntu natwe twatekereza kode sikoru niba dukorana cyangwa se indi kampani runaka yiri tayari ize imanaging ekipi wenda yaborakorana na sikoru sikoru yige mu gatuza yigura sikoru iraba yabaye ayo mafaranga cyangwa iki ariko ekipe tubone iri guhemba ikipe iri kugura abakinnyi beza

ntag bafana ku bushobozi bwacu n'ibibazo bigenda bibaho biracyagoranye umwe indi kitakizasbigenza munmafangfie amafaranga menshi ye ati ndashobora miliyari byiri kibazo ibyo bituma h kuko nicyo kigo cydashaka kuhomba no kwisha izina ryacyo bahbangaje bbandi babishoboye

ariko nyine baravuga ati noumuntu tuabona afite esperience mumupira yayoe fergofa yayooy aper ubanga ibintu byose ra mumupira arabiza farance ushoora kumuhakazi muri lion siport icyo gihe sikoro yakamuo abafana bafana nyine kuko icyo ma mushaka ni ibyishimo ni ukwizera abantu bafashe ikipe ejo tukabona uyu mufana avuye muri simba agiye muri yari aje mu kazi ntabwo ari ibintu by'amarangamutima hari aho bigera ubundi uyu munsi akazi amarangamutima akajya ku ruhande akajya imbere akazi naho ngaho ibintu bya kawa ariyo bikwiye gusa dukunda none aho ngaho ndaza kwibaza ngo kigike ikibazo cya itekerezo cya sa ariko ryo siporo iragurishwa iragurishwa nande kuko uyu munsi asosiyete y'areyansi polo abanyamuryango bayo bemewe ni fani krebe mirongo niba ari mirongo ine na zigane numva hari ugusa zigenda ziyongera zigenda mirongo itanu zimwe zikagabanuka hari izo bahagarika bitewe n'uko zitubahirije ibigize ariko ni ayo ma fani ariko fani krebe nk'uko twabivuze abafana ba reyansi polo benshi bari muri fani krebe ubwo bivuze ko nanone ni ubwo umunyamuryango ari umwe witwa wenda fani krebi tuvuge fani krebi imena ariko iyi fani krebi irimo abantu n'indu riza kugurisha riyo siporo riyo siporo rero ubwo ibyo byo twajyaye dukurura hirya ugiye unabibona ko navuga ko asosiyasiyo ya riyo siporo nk'uko twabibonyejeho mu wundi kipe ya kiyosiporo ibikora niba bazicara ugena agaciro bashaka kwicara akavuga ati riyo siporo ifite agaciro ka miliyari icumi n'ebyiri asimbiri yego ugasanga wenda sikoro irabuze nta kibazo tugiye kuzitanga miliyari icumi turahera mu ki ibyo natwe duha agaciro batutuye muri izo miliyari icumi harimo ikibuga ubwo nishe yazi ijana ku ijana miliyari icumi n'urugero wenda twege niba ari idushakika mirongo itanu na rimwe cyangwa mirongo ine turafata kuri ufite mirongo ine uko uba kose wowe ufite n'ubundi ijambo turashyiramo miliyari enye hanyuma tuzikiremo asosiyasiyo riyon siporo kuko ubungubu niyo rifite ijana ku ijana asosiyo riyon siporo rifite riyon siporo efuse

dushinga ikipe ya basketibal tuyitereho spo basketball club ihere kura yangaya tuyubaka ese tushinge business runaka ku ifite ibikorwa bitandukanye icyo yabigurishije ni kamwe muri kitwa hariho sport football club ikabijya igia ha runaka ibyo rero

cyangwa se uwo mu rugo uzi ikibagabaje niba ngombwa ko imbaraga zishize biraza kugenda gute hari ibintu bibiri imbaraga ntizishira kuko ubyibaho azagurisha kuko iriya siporo ni ibrand ikomeye cyane hari hari igurisha ikongera igasubira abanyamuryango bakaba bayigura ibyo bintu buriya hari iyo bita manchester united support club igeze guteranya ngo reka twonge tugure ikipe amafaranga ntibayageze ariko bigeze guterateranya amafaranga nshobora kuvuga bati turabona barimo barakora nabi mu gihe runaka ntibayisubize ku isoko natwe tuyigure cyangwa se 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 ntibayisubize ku isoko tuyigure niko bimeze amakipe nsimba yumva uyu munsi yari yari na Kanaka nkuko niyo kasore yavukaga yari ifite na Mike mayikashile yagurishije yo peyefu yo murarabiyasawudite ubwo nabo bashobora kuba uhita mu gihe runaka tuyigurishije ka naka ni ibintu bisanzwe ikipe ihoraho n’abafana ntibibazo kuyikunda ntibibazo kujya kuri sitade ikintu uba upfana na ikipe ni ukwishyigikira uko ushoboye ukitabira imikino yayo ukagura amatike ugatanga ukagura imyenda yayo nayo ikaguha ibyishimo ubwo rero ni uku nguku wayigura wese umuyobozi wundi ntabwo babikureba ntabwo umuyobozi w'ikipe akwiye kuba arebwaho n'abafana ntabwo bikureba gusa niba nibuka neza riyo siporo mu myaka nk'icumi n'ibiri ishize n'uwundi yagiye mu mu biganza bya rubele ndetse n'urwego yamara nk'amezi nkatatu we yayikuyemo amafaranga yamushyiranya avuga ati ntabwo nabishobora rwanda twavuga ngo na sikoro rero sikoro imaze kumenya egisiporiyanse y'icyo riyo siporo isaba ikaba uhita ibi twabibona icyaha abafana basaba turakizi ku buryo iriteguye ariko nka rubairi y'ubumvishe wabonye yatanze abuze ko yari iciyemo ibintu byamukuyeho amafaranga menshi atatekereza bituma n'izindi porojegisi yarafite zahangayehere ni ukuboko byakwiye kugenda rero ubwo

tuzabibabwira hano kuri igihe spots twari turi kumwe namwe mwakoze kubana natwe muri kino kiganiro ni akagaruka tubadufite ibiganiro byinshi amainterevi y'abantu batandukanye imikino ya gyba hirya no hino mu rwanda ndetse no hanze y'u rwanda cyane yane nkubungbu hari ikipe y'igihugu y'u rwanda mavubi iri mu gihugu cya libiya mu mikino gushaka iteke kujya mu gikombe cya afurika cy'umwaka wabbr abiaaanu reka o tubashimire ubonubwo ni akagaruka kuri igihe sports it